Ndi papa Sava. None se ibyo byatsuri nabyo rabijyana nyiragitari. Ariko se Marigari wanditse gutura ku muhanda wagize ngo ni ikintu abantu baraza bakaza kunya kubwiherero ubwo se nawe rero ndambikamo umuntu wese akiyeranja. None urambwiye ngo ibi ngibi nibyo bifashisha. None uzukuntu manya ndigize ikizingiti cy'ikinuza cy'urugi rwo kuri toilette. Uzasirimuka ryari koko? Ubwo se ntabwo nawe ugura cya kindi bita population gushyira muri toilette. Nabona amafaranga yo kwishingira buri wese. Buri wese se toilette yawe ni public. Reka tukikomereza. Marigari tawe mubane igihe Marigari urabeshya ndakubeshya ngo shyira umwana Marigari ndakubeshya n'utwumbati ngereka ku bishyimbo cyangwa amateke ntuguri kwimana ibyo bintu umva cyakora nyiragitariro nkubwire niba koko ibi bintu byarabaye ni ukuri kw'Imana isi yabigeze ku ndunduro nka bya bindi abakristo tuvuga ngo egera ku ndunduro erega tumeze nka wa muntu wavuze ngo iki hajya ngo hajya ngo umuntu ngo ikirondwe ku nka babica mu biki ngo abandi bariye inka ngo wese ngo ku kirondwe n'ibintu nk'ibyo tukaguma ku kejo nka cya kirondwe cyagumye ku ruhinga yaririwe kera nyiragitari umuntu w'umugabo muri string mbaga ifoto kose reka ronkwagasha ngo muri ubwo yari ameze ate Marigari ni ukuri kose tekereza ngo yaragendaga ngo kijegera mu igana tekereza gufata sitiringi ya fofu ukayambika papa Sava weya nako papa Sava ni munini ukayambika haturi oya umva uri yawe yababaye nka mariniyeri yamanutse hano mu kaguru k'ipantaro ari kwifatira hano hasi ku nkweto ariko mbega kumiro ariko ze wa muntu nahise mundi ngo byagenze nawe nturukumye nkuru neza uzi ko Gerard dahora mu kabari nk'amakesi ndabizi uwo munsi rero ntabwo yakoze ngo yiriwe mu rugo abwira nyamugora tuteke neza ukarange neza uyu munsi ninjye nawe cyangwa umugore aracapurisha arakarangura ukarango umva abantu bose muri quartier baravuga ngo kwa Gerard hayiye ko ndabyumva nyine uruvuta narwo rwavuraga isafuriya aho ngaho aho hantu nuko noneho barateka umugore ragaburira umugabo ku meza bararya baranywa umugore ariko akaba yashyushye yatokoma avuga ati nanjye uyu munsi nyine ndarya nk'abandi bakiri reka rero basoze kurya umugabo ahaguruke yinyabye umugore nawe uko ari gutunganya ategura ku meza nyine yandurura amajije kwigira neza cyane yikoze mu buriri hagera ku gitanda buri umugabo akanura amaso asohoke yanze ati mbegirari be mugabo mbese sheri uri he wategereje mbese wiwe asanga ni nk'umuyaga ati nanjye uyu munsi ndarya uburo nk'abandi bakuru yari yigize nk'umutagatifu utegereje izamuka rya Bikira Mariya ariko mbega ngo rurarutanga umugore biramucanga sokanze biramucanga agiye kumva yumva ngo afutu ariruka ajya mu nzu ati mva ati mugabo ko nagushatse nkakubura waruri ati ngwira tujye kuryama yewe tujye kuryama umugore biramushobera bimaze kumushobera kuko aragenda ajya mu buriri akikubita mu buriri nyamugore se bakuyemo imyenda umugabo ngo bajye ku murimo asanga umugabo yambaye string Bikira Mariya akitekerezaho umugabo ari kurumanga iminwa arumanganya arimanganya ashaka kumubeshya abona message ivuga ikizi itiki nyamugore abona message ariko Mukarutesi ntabwo umuzi Mukarutesi uwo harugura hanga mu kabuga se hano hafi muzi ko atunzwe n'umusirikare uramwibuka numva se ko nawe wishyura inzu nyine uwo musirikare rero yari amaze iminsi mu butumwa ntumbwire ko ariho Gerard yari yagiye gukuba kabera oya kubyeretswe umenya mugo usigaye werekwa ngo bigenda bitase nyamusirikare rero yaraje bakaba bataza umusari bunzi nuko akiza kuri telefone avugira kuri telefone ubwo Gerard ari mu nzu mu gikorwa cy'ubumwe Gerard kimara kubyumva aho kugira ngo abatura sitiringi ya Mukarutesi yikubise mu maguru Mukarutesi nawe abafashe ngo niba ari bogiseri ni bogiseri dore ko nawe yacitse Gerard digwere yacitse urutoki rwose rwarashizeho rwasigaye utudo umubiri muyifashe nuko Mukarutesi nawe akubitamo ubwo rero nyine urabyumva birute amasiga
mana noneho bageze nyine ku buriri umugore barayibonye uko yayibonye akimubaza yumva message yavugaga iki mbazo tubivuga iki yavugaga iki rero umugabo yaramubwiye atumva nkubwire madam uwo musirikare amwani atumva madam ndakubwiye ngo icyo kibwa icyo gicucu icyo kigodi nibuze ubwenge ukibwire ntikizangarukire ku mugore kibaye cyongeye nazagikuramo iyo kotsa ati ntabwo nzi ndakubwiye ngo umufate umukomeze babarira ubwire ndashaka kumenya ngo umugore wa Gerard yabyitwaye mate uriya mugore n'ukuntu arishinze ari igishega n'amahanagira yaramufashe ngo aramuniga Gerard darasura wagira ngo wari uhari abantu barashika bariruka baje gukiza basanga umugore urugingo pa yarutimbuyeho kuko manda biranga umugore ndamuzi n'amahane Gerard nta nubwo yamwikura ntiyanakoraho ngewe ari nkanjye nari kuyimukuramo nkayimuhuruturamo nkajya ngenda mvuga ngo ikarisa ya mukarudesi muri karitsiye hose nari kujya nyibungana nibura nawe akabona ako kaje oya nawe wikabye ubonye ikiza wumvishe urugi arasese kwa digidigi reba uriya siwe Marigarita we asubiyeyo arongeye ariko mabyeyi babyaye bagabo mushaka rubyiruko rungano reba we Nyiragitare birasi bya bindi bavuga ngo yonye ihoramo ngo kabahishwe nda ni koga sibiriye yewe nyagasani mana y'u Rwanda ariko mbwira warangiza ngo abantu barashaka urushako rw'ikigero buriya rero ntago ubizi niko yari asanzwe ariko akatakata bavuga ngo akunda abagabo burasi mwiboneye ntumubonye se Marigari ubu rero nabivuga mukavuga ngo Nyiragitare rongera umuntu ariko se umuntu warongowe ejo tuzi ko ari ejo ukwezi kutaragera nawe bitekerezeho ariko buriya niyambwa digidigi bayamukubakubye buriya yamukubakubye iramubwira utuza kwikinga umugabo adahari uza kuza nkubwire hahandi yo nyine buriya bagiye kwiyibutsa ibihe bigo byahise byinshi ngo basangiye ngo nirepo mama paritaje n'umunangira akambwe paritaje buriya niko yamubwiye ngo ni ibihe byiza basangiye ariko ntabwo uzi uriya muvuna muheta igihe yarankubye sinakijijwe na papa Sava kariya gatumbi nako baraza kugafatira ibyemezo muri karitsiye inama y'umudugudu nishaka izamwirukane reka nkubwire none tubikore gute ngewe ndabivuga ahubwo reka nkubwire tubivuge oya reka tubareke bijashangire rero Marigarita ngiye kubimbuza ntago nagukundira kuko iyo ntavuze ibintu nka biriya nabibonye umutwe urandya mu ndi gisonga kigakubita ndabivuga Marigarita ndabivuga uretse tukabihorera ngiye ahubwo ikibabaje nta telefone nazanye ariko n'umunwa nawushyiramo nkamutabariza ahubwo mfasha nk'uwifasha nta telefone ariko reka tubivuge ariko iyo ibingibi no gukabya urumva rero guhishira ariko we urishimva ngiye guhamagara mpamagare nde papa Sava ariko aratabara buriya kandi buriya ajya yemera ukuri ntabwo ajya ashaka ubunyanga nka buriya nimero ze ariko ndazifite mbese murabizi arimo mwebwe arimo twamubonye n'amaso yanjye asore komanga twamubonye n'ibisatsi ariko ubundi wakinguye ukomanje wikingira oya nakomange webwe mumusoke abantu musoke turabizi ko nimusoke bitwikiriye imvura hano wabona ari bitwikiriye imvura ariko niba ari gutinya wakubise umudaya mbiko bari kumva cyangwa bita umugere ntababonye sema komangaho ariko mwambwenge Sabima wagize ubwoba umenya bari kubikora buriya baketse ko twebwe tutazi igisirikare ko nize shoto kandi na karate wambwe umugeni w'ejo bundi ari rwose nkurya amba pasite wavuga iki ni mwarimu nabibonye duhindanije ariko umukobwa wese ugira ngo hano habaye iki habaye umunsi mukuru w'uburaya bwawe ikintu cyabanga ariko nani iki indaya mbi gusa umuntu wejo nta mayinite ufite muhamagarira ari rwose tumusende birangire rwose tumwirukana amvire mu muryango Sabima nshakira ibibonobono na za gutwi kumwe unshakira ibisura n'ibikanana urumva ubundi unshakira ingobyi unshakira n'ikibindi ubundi ze nkwereke
nako unshakira ibindi ingobyi n'ikibindi byihore ndumva kwa papa Sava. Oya birahari ariko Madede urampemukiye nakoze iki hasubwo nasone wakoze iki ubwo se wahagaze n'iwawe aho uhagaze n'iwawe ntagasiko y'ingingiri mani nawe uri hano nawe yabimenye wabimenye se uramufashe nyine mu gikari yakoze fata nde nawe uri hano sha ese ko mbona hano hari isoko n'amaduka byagenze ntacyo uzi se igiki ukuntu wabijijisha se none se ndababaza mwahurujwe n'iki hano none se wowe waje nta cyabaye muri hano se byagenze muri hano nimwe muri hano twebwe ndetse ntabwo mutubona muradufindi biki se ibyo muri muri abantu bari kudukina aba bantu bari kudukina isi ibintu wamenya ari ibiki nyiragitare uduhamagariye ariko se ubundi papa Sava nubwo mu ndenganya nabonye Madederi yinjira ahangaha kandi noneho atari iwe ndibaza umuntu ushingiwe vuba aha nzi ko mbere yajyagaza no kwa digidigi n'ubucakura bwa digidigi ndavuga ngo aje guca inyuma rwose niko twabitekereje yewe mama gawe na nyiragitare ati Madederi agiye gusambana kwa niko twabitekereje nanjye mbwira tuziba n'uyu nguyu bimbwiye Margarita niwo nkuruje ngo habaye ahantu harimo logique oya urumva yego nimero za defo koko ukamwana imuhamagara kandi nakubwira ngo ibintu tubyihore ukomeza unshyuha ariko se nari nkoze icyaha ko nari ngize ngo umuryango rwose uyu mugore ari kuwimukira Madederi mwabakecuru ubundi abakecuru nkamwe abagore nkamwe kuko umunwa rwose kurirwa mubunza umunwa kuba mwashicika mugatuza mukareka kurirwa mubunza amagambo n'akantu kagoye nukwirwa muri cyo ibyo ngibyo murumva bizabinjira nta n'isoni mufite abantu mungana nk'abo ariko rero nimudusobanura niba mwaranimutse tubimenye mwarimutse se murirwa muri shushu ahantu hose ko nari nzi ko ari kwa digidigi aje kuguca inyuma nshimye ko watanze amakuru ku gihe wayatanze ku gihe ubundi se ayo murayavuga mute murayatanga mute ayahe ubu se ngewe naje gukodesha gato hano nisetse naje gukodesha gato hano nsetse oya tujye twumvikana kandi twumve ibintu kimwe papa Sava urabizi neza nararongoye inzu mbamo ntuyizi si ibyumba bibiri na salo n'akikoni ko hanze none se wabuze iki sha ariga ndarongoye abantu mada abiwanyu bari mu rugo ni bangahe si barindwi muze hari bangahe biwawe si babiri we hari bangahe urugo ni urugendo urugo ni urugendo Marigari wa mukobwa we ntabwo ari iwanjye 12 bose mubizi neza ko mba mu nzu y'ibyumba bibiri na salo hega simbona umwanya wo kwisanzura ngo nisanzurane n'umugore wanjye tugira ikintu dukora baraho birirwa bicaye ntibagenda no ku muhanda ngo tugire ruko twigenza nare mu muryango gute nkakora abana gute cyanazaya nkiraho akantu gute baraho ngo bicaye gusa ndagenda arenge mvuye muri dushe maze kwitunganya nkayo kumva umuntu arakomanze ngo ngo mpereza ngo sharije njye murumva ibyo bintu nabivamo nimbona umwanya wo kwita ku mugore wawe kubera ikigwari abandi basore iyo barongoye usanga yazengereje umusangiza w'amagambo ati sezerera abantu ariko mbasa harageze bataye kugira ngo arebe uko kwakwanyu gusa wowe wabuze ikikubwira abantu aranjoma yo mu byumba bibiri inzi bama ahantu 12 mu byumba bibiri iyo mibare baho urumva bitumuraho ngaho gusa wagira ngo se ariko se mwebwe abantu barindwi babiri ubundi mwukuri gusa umuntu nabona uko yikubita doraraje naya ngayo ngo barahiye wemeze bite digidi wiriwe dona yarahiye umusa salam bitiyane ntabwo bireba se nawe nyine habaye iki ntabwo bareba se ko bantereye hejuru habe n'akabizo yararakamba habe n'akabizo oya wirira reka mwere tujye tuba abagabo sibyo reka tujye tuba abagabo sibyo mwabana wenda na nyiragitare utanze amakuru urumva nyine cyabayeho nyiragitare abonye uyu nguyu yinjira aha aravuga ati agiye kwa digidigi araduhuruza ati kirongore kigiye gusambana tuhageze tuhasangare hari nawe ati nakodesheje ikigeto urumva
mu rugo ngo ntabwo abasha kugira kubera iki kubera nyine na sawa yaguhaye amafaranga atakubwira gahunda ubwo rero dufashe gahunda njye nibyo nendaga kubabwira mu abantu tureke abageni bisanzure cyane rwose madede munkurikire tugende ndabatumura njye oya ndabatumurukane ndagutekera umwana papa sava njya mu rugo arahagusanga papa sava genda ubatumura ubirukane ubundi are yikubitira umugore nta muvundo ariko se nababeshya yenda mu bwigenge ariko rero ndategera amakuru ku gihe ale agira umunwa wa mubyeyi